nimuzamure bitume imana yo mwishuru imwise tuganire kuri topike ivuga ngo abagushiriye hebuye nibo bagiye kuri gukuraho. Turasoma ibitabo bibiri niturangiza ibindi ndabikora kugira ngo iminota nahawe nijoro n'abagaragu b'Imana nubahirize twumve umugaragu w'Imana. Igitabo cya Daniyeli ibice ni bitandatu 17 no ku 18 no ku 19 uri busome arasimba some 24 25 utumwa bwiza kubwanditswe na Yohana ibice ni 11 umurongo wa 40 n'uwa 41 murakoze ikaze kuhabura. Turasoma kadusome tumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana Danieli bice 6 17 ugeza ku 19 urasimba ugeze 24 25 undi aho nyine waru ugiye gusoma. Nuko umwami arategeka bajya kuzana Danieli bamujugunya mu rwabo rw'intare, ariko umwami yari yamubwiye ati Imana yawe ukorera iteka iragukiza. 18 maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo. Yego. Umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'ica batware be kugira ngo byategetse kuri Danieli bidahindurwa. Amen. Amen. 24
24 murongo wa 25. Umwami aherako anezerwa cyane ategeka ko bakura Danieli mu rwobo. Nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye kuko yari yiringiye Imana ye. Amen. 25 wasi. Murongo wa 25. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ansanga babagabo bareze Danieli barabazana n'abagore babo n'abana babo babashagunya mu rugo rwabo rw'intare zibasamira mu kirere zibamenagurana n'amagufuka yabo batararushya bagera mu rwobo hasi. Amen. Amen. Ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana kadusome mu izina rya Yesu. Amina. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ni igice cya 11 murongo wa 40. Haravuga ngo Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Yego. Nuko bakuraho igitare. Bakuraho igitare. Yesu ararama aravuga ati Data ndagushimiye kuko unyumvise. Yego. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka ariko mbivugiye kubwo abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo aragurura ijwi rirenga ati Lazaro sohoka. Warupfuye arasohoka azingaziwe mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro gifutse mu maso he. Yesu arababwira ati nimumuhambure mumureka agende. Amen. Amen. Turashobora kwicara. Amase zerano yose ukwima niyatanga yakome shwenama yatsu yumami wacu Yesu. Amase zerano yose ukwima niyatanga yakome isi isi isaba ishurwe ishuru ikaba wizera uwise anasaba zabona ayuma. Turashimiye Imana iduhaye serivisi nziza uyu mugoroba. Abagabo baranga n'abadamu baraha abahungu n'abakobwa n'abana bacu abazi ko ari Imana yabikoze bayikomera amashyi y'Imana. Isi n'ibizavaho ijuru rikavaho wise shimira Bishop na madame we na babo. Turashimira Reverend Kato na madame na bana babo. Turashimira Pastor Jonathan hamwe madame na bana babo. Turashimira nabandi ba pastori bose mazina yabo tutaramenya n'abadamu babo na bana babo. Isini bizavaho ijuru rikava bizera uwise nasabona. Turashimira izindi nzego zose z'itorero rya Foursquare hamwe n'abakristu mwese. Dushimire n'abakozi b'Imana bari ahangaha ababyeyi bacu abapastori hamwe mugaragu w'Imana mucungaji Sunzu kutoka Goma. Menibariki ilipokuwa nikifuata kwenye mtandao WhatsApp, roho yangu imetabasamu. Kale mukama kuwa mkisandavizi kuna uchumva na yene yanzi za nyondo. Hanyuma wandi wose muzego mkoremo nizego za government ijuru na matayo turabakunda kandi twari tubakumbuye. Abatanze nitwa Matayo Ntamahizi Muhoza. Mfite umudamu umwe n'abana barindwi. Imana yangiriye neza.
tuganire kuri topic ngo abagushizeho ibuye abari gushizeho nibo bonyine bagiye kurikura wale kuwekea jiwe wao na unyewa wataliondoa abakuteka kwa jinja obo boka wagenda kulitia gusabe kino kintu werekere ku muntu umwegeranye umubwire ngo amabuye bagushizeho ntawo yamenye ariko hari umugabo uje kuyagukura ijapo sema kwa lugha zao malaika na kama sina upendo mimi ni bure ijapo pewa karama zote za sina upendo mimi ni bure upendo hautakabali haujivuni uvumilia mambo yote basi matatu yanayodumu imani tumaini na upendo amabuye ni mashi kandi buri buye rigirize nta mwanya wo kuyavuga ngiye kukubwira ibintu bitanu byo tuma ibuye bagushizeho bikuva nimugira mutya icambere no gukomeza icyo baswahili baza bita ngo ni ushuhuda ubuhamya tagenda gahurwa ubuhamya uzatakaza ikindi ariko ntugatakaze ubuhamya ese nushaka gukomeza kugukurikirana ikanaguhamagara mu bikorwa wakora muri serivisi yose wese na government ni kanisa no mu muryango wanyu kugira ngo bazakomeze banakwizere nibuye washizweho rikuveho komeza ubuhamya bituma imana yo mu ijuru bituma kugira ngo ibuye rikuriho kugira ngo rivaho
abarishizaho bari gukura ndakurahiriye nasomye bibiliya ndanezerwa aho narindi muri shambure umukara nemeza ngo ugandubwira abakristo ngo impamvu ibuye ryo bavaho bakarikuraho n'abarishizaho bakarikura bakomeza ubuhamya ijambo rya kabiri ni uko Imana igomba kukwizeza ikakwizeza n'abantu sukuma Mungu anakutumainia kandi akakwizeza n'abantu iyo ukoze ibyo bintu bibiri Imana yonyine umaze gukomeza ubuhamya izi kwizera kandi ikakwizeza n'abantu mugabo witwa Daniel ubuhamya bwe bwa mabuzamuka bukora ku Imana Imana ngo iramwizera irangije kumwizeza ngo irangize iramanuka imwizeza n'abantu ngo bituma imushiraho igikundiro ku mwami Nebukadinezari tuzabona igikundiro utakomeje ubuhamya haramabuye bagushizeho kubera kuko wataye ubuhamya uwo bukomeza ijuru ryo kwizera rikakwizeza n'abantu basa nanesere we matayo ngiye gutanga haleluya imwe igarura umuntu mu buhamya bwe nimuheze imana ishubahiro haleluya haleluya bituma imana yo mu ijuru imwizera Mana wadutabaraga mu misi ya kera na none twabaye muri foyer na marehemu kabuye tutangiye ku gicongereza na evangeliste Bizimana na bishop Karege turya ibishimbo cyane turya ibishimbo hazagera ku munsi wo guteka umuntu kose se uyu munsi niki duteka wamenye ko ari bishimbo umuntu wese akaja kuryama adaseze yundi ariko Daniyeli ayi ah numunyage bamuzanye mu bunyage kari mu gihugu ntabwe ne gihugu numuntu ra uko babigenza no kubabigenza ariko peti akasimama sino kwiyandusa nubwo ndi kwibuye byo mu bunyage ari kiribuye ari kiribuye jova kandi wari kuraho yakoresha abantu reka kugira rimwe na rimwe isha yemera kubibazo bituma ikemera kuba nadushiraho amabuye ariko abayakuraho hari umugabo uzubategeka kandi yarangiza kubategeka bari kuraho mu gitondo bari kuraho mu mugoroba bari kuraho mu ijoro itangazo ni iringiri sinshibuye bagushizeho gerutse niritangire ritembagare nimba rimanuka mu mubande nimba ari mu mwobo rimanuka bituma imana yo mu ijuru imwizera We need to be on the mission.
kuzana discipline aringinga uzi kwinginga bagupanga ibyo ugomba kurya jo mu rugwiro uzi urugwiro presidency tuyise uzagera urebe uzozo haririmba indirimbo ngo ndagushima mana wangiriye neza kwa uzuririmba ngo ndagushima mana wangiriye neza ubatse inzu y'ibyumba bitatu uragira ngo umuntu asagara mu rugwiro akava bituma imana yo mu ijuru kwa mashi neza ko ngomba kuyabasigira kuko n'ubundi nimwe yashuriwe ibi ni by'ijuru n'amatayo ndakurahiriye ntabwo mwabihishuriwe mfite uko hasomye nawe ushuri gukundi ariko kumuka yanemeje arambwira ngo ugende ubwire abantu hari ibuye ryabashizeho ariko hari umugabo uzi utegeka abagabo barishizeho barangiza bakarikura nongeye gutangaza muri uyu mugoroba n'abadukurikiranye amabuye yose bagushizeho uyu mugoroba wa none hari umugabo ugiye gutegeka bari gukuraho mu izina rya Yesu Kristo Andalala Salome Higalongala Tatando Lomese Macho Macho Ya Bwana Yaona Pote Macho Macho Ya Bwana Yaona Pote Ichakani Mwari Rasi Ngombere yuko bakora igikorwa cyose ngo nuko bari bazi kwinjira mu itsinda yo kubanza kwiyesa n'iryo ndiryo rinyane ya Kristo aho navukiye mbere yo kuja mu rusengero no mu masengesho twayitaga ngo niziyo masengesho twayitaga ngo ni maombi nta muntu wagaza winjirayo atabanje kwiyesa ati bishoboka iyo nitsinda riza rituma imana idikorera ikintu cya gatanu ngiye kubwira imana yakoreba Daniel nuko nje ngira umwana nagaza negera abasaza bakatwirukana ndasura kandi nkabegera bakatwirukana ndasura kandi nkabegera bakaruwa bakavuga ngo nimumureke ntamahize naho ko ndakomeza kwenyegeza reka nkubwire kwiyeza ni kingi tazi igira ingese ni inzira y'ubusabane bwawe n'Imana kwiyeza niyo abazasha mu ijuru bose niyo nzira ibimaze gukomerera igihugu abanyabwenge abarosa abapfumu umutipe yicaye inkuru zimugeraho amakuru nayo hari inkuru zigiye kukugeraho kandi izo nkuru ni wowe ufite capacity yo gutanga igisubizo impamvu zitarakugerayo tiwagiye mu itsinda ryo kwiyeza manuka ubu nyine utangire kwiyeza hari ahantu ategereje wewe impamvu wewe utarahagera pima kuna mahali piko karibu wewe pana kuhitaji lakini zipo sababu zinatuma wewe hungi hapo izo sababu rero nizongera ngo kugire ngo genda wiyeza nurangiza kwiyeza hari ahantu ugiye guhamagara impamvu utarahishira nuko utahaye wiyeze nimwiyeze kiri cyo gihe cyo kwiyeza Yesu araje vuba kandi aje kugushana itorero azajana biyejeje apana abantu bakoze byose nabyo birakenewe ariko kwiyeza niyo service umukristo n'Imana Imana izimureberaho mu kipe ya mama nukabwirana niye na Mishaeli naza rero abagira ngo bapeti tumepata akazi kabonetse reka nkubwire hari akazi kazakaza mu gihe wamenye kwiyeza ndanesere wa mata tubonye akazi kabonetse kina kahe kazi hari byana ni abatipe hano bafite ubwenegihugu bafite nationality bize bafite
za diploma bafite za masters cyabananiye ba petit tunapata kazi mama vuga aye gusenga we no kuganira n'Imana no kuganira n'Imana we no kuganira n'Imana gusenga gusenga harahantu ububiko bw'Imana utogera utiyejeje kugira ngo uhagere no kwinjira muri service yo kwiyeza mbarizo umwishiranye waje wiyejeje waje wiyejeje sokirana nirani harana mu mako kirana nirani ibintu byose wayibona amadivorce yaze ku isi nzatangara nk'umuntu w'umugabo wotanga umunani umunani gutyo ukawushorera inkwano umunani cyangwa ibihumbi bine by'idolari cyangwa bibiri ukarangiza ukagenda kwa sobukwe nuko ukagenda warangiza ugasaba umugeni ugakora ubukwe ukama wishyira n'umugore akamubwira ngo tuje muri leta ngo tuje gukora divorce Monique cyabaye wundi uzana ni wa wundi nawe avuga ikinyarwanda akondashinye Daniel ariko ni mukomere imana amashivuga ikintu imana yakoze hasa Daniel bakometa imana yamwishuri iramubwira ngo dore amakuru ari mu gice cy'akabiri inyamaswa nini umwami yanani wakuru gusobanura ibyo yarose none ugugenda umubwira amakuru nta mwanya wo kuyavuga kugira ngo ndangize iminota yashe bibiri ijambo ry'imana rirambwira ngo ngakubita imbere ya Nebukadinezari Nebukadinezari aravuga ati dore nk'uyu mugabo umunyagi utari iwabo komeza ubuhamya Imana ikwizeze n'abantu cyakabiri menya kwiyeza nimuve ikindi kiri aho ngaho imana imaze kubakora icyo gikorwa ngo ibakorere ikintu cyo kubahishurira ibyananiye reka mbabwire reka tange haleluya ndanezerwa haleluya haleluya asa revera kaduhegeze kuduha ubuhamya bwo muri bishura ari mu kiraro umugabo w'umuhanuzi witwa nibutundira harya bahishe imyumbati kandi nta kintu kigira umurongo nk'amata n'imyumbati simbibabwiye ngo museke ngiye kuvuga akamaro ko kugira gute kwishurirwa kufunuriwa ngo uvuza kufunuriwa n'umuryango wanyu nimugira abahishurirwa no mu ikanisa mukagira abahishurirwa ndakurahiriye satani ntiyapfa kuvogera gusa tugomba kugira abantu bahishurirwa tugomba kugira abahanuzi tugomba kugira abanyabwenge tugomba kugira abantu bazi kwigisha ijambo ry'Imana tugomba kugira abantu bo mu ngero zose muzaye butundira na manuka arambwira ati ariko imyumbati barayihashe ntibayihashe mu batabwa aramubwira ngo aryame ngo kubite gutya ati manuka mu giti harimo impako niho imyumbati ibaye reka kubwire yari ahari ntiyabihishuriwe hari urwego rwawe hari n'urwego rwa Muzehe umuntu nakurusha icyo Imana yamuhaye uzoza wemera kandi nurangiza nushake uje gutanga ituro mu rusengero kuko ndi wabihawe mvuga ayo magambo ntabwo uzabona sikise kuma utiyejeje utakomeje n'ubuhamya isi iyi zivuga kandi nibo ba mbere bazaba kuvaho vuba ariko umugabo witwa Imana niwe wa mbere azavuga ati aracihana ariko abantu nukwama bakwaraza guhuta isi ku munota umwe bakakuvuga neza undi munota bakabara gutaye ariko ndashimira Imana yo mu ijuru nuko isi yaba yasagani niyamuhararutse ikunde ko bamujugunya mu rwobo rw'intare reka avuga ayo magambo nimara ndangise ndanezerwa Imana wadutabaraga mu minsi ya kera uduha abakristu bo muri iki kinyejana tuziga mu buhamya tugire n'ibihe byo kwiyeza haleluya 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 amen haleluya nimbumve cyanesheje cya gatandatu ngo bashaka impamvu kuri Daniel ngo barayibura
abo bagabo bose bahagarariye intara makumi ijana ijana na makumyabiri bose ngo bashakisha ikibazo kuri Daniyeli kosa bakakosa bashaka ikibazo barakibura ngo ariko basanga aho bamubonera mu kibazo ngo ni kumana ye rekareka mbabase ubu ijuru rije rikazana termometre kudushaka ikibazo bosanga ikibazo ari kumana yacu wakatafuta kosa ni watu watapata kosa kwa Daniel wakatafuta kosa wakupata kosa lakini mmoja wao kasema kosa ni kwa Mungu wake mvo bagabo kandara abanyake ni kumane barabjusa ahandu hane Daniel yagize 6 nimugira mukiye komera imana amashimeshi gira mpfu ahambe yagize 6 ku ngoma ya Nebukadinezari aha kabiri ku ngoma ya Belushaza aha gatatu ku ngoma ya Dariyo aha kane kuri bene se abo bari kumwe mu bibazo Hananiya na Mishaeli kandi ngo arangize arabavuganira ninde ukivugira undi akamuvuga neza akavuga ngo hari n'akazi kabonetse reka muvuganire intumwa ngo sari hamwe zihuje ubute zose zaravuganira aho kuvugira mugenzi wawe ugenda umushiraho amagambo atazana vuga atazana kora hindura ahonge yo Daniel hantangaje ngo agira sekise no mugobo rw'intare ntuyize intare uzu uyibona gusa kuri za TV intare niyo namaswa yonyine izirya ibyo yahise none abafite ishuri ngo ry'ahantu hagufi baravuga ati tahandi kuko yanze gukora icyo twavuze tumute mu gobo rw'intare none ndi bamenya kuko bakoze erreur bakoze amakosa atatu ikosa rya mbere umwami afata ibuye kandi Petero avuze ngo tuvuga nta wundi ni Yesu buye rizima ryanzwe n'abubatse ariko kumana ryaratoranije baba bakoze kuri Yesu namba 2 umwami ngo ahita ashyiraho sitampu akaweka muhuri none abakoze ku ishuri kuraje gushyiraho kashe kumana kuri buye ushizeho kasa n'urupeta ijuru riravuga atayino ibyo bintu ntibyaba ikindi cyantangaje none ngo barangize bamushugunya mu gobo rw'intare ntibahishurirwa Yesu ni simba wa kabila la Yuda Yesu ni intare y'umuryango wa Yuda okay nihagiyega ariko hari ikintu cyanejeje nuko mucanejeje aye narababariwe nico gituma ngushima zavuge niko me yakoze ni zamucurangiri inanga nziza zavuze atata muzenemeru ntiwarukwiriye mwami kupfira je munyaca wari wazimiye nari mumwijima mwishunguramo zisi bicumuro byanjye nakoze ninde wagira sikise kubami bakurikirana ninde nuwa atari umugabo wamenye kurinda ubuhamya bwe bakristu bene data tuba tuje mu ijuru ijuru rizatahamo abagabo barize ubuhamya bwabo ijuru rijya gutahamo abantu bakomeje kwiyesa ni mwiyese murenza aravuze ngo isirayeli irashirana no kwifuza kwayo abakikunze ni mubimenye mumenye ko Yesu azaza kandi azaza kurimburana n'abari muri iyi si takaza ibindi tutakaza ubuhamya Daniyeli ngo arasambuka umwami reka nkubwire uwavuze ngo bamutemu niwe kandi wabyutse kare mu gitondo kubaza ngo se yamana yawe kubera iki mvuga aya magambo nitonze ntiyagombaga kuza guverineri cyangwa se minisitiri kuko uwari watayeho sitampu
niwo murire vuyo hejo kandi na Daniel nawe yaramaze kuwo murire vuyo hejo kubera iki Imana yari maze kumwizera ikamwizeza ikamuha n'igikundiro so Imana yagombaga kumanuka kugira ngo ikore kuwabikoze none hari uzinduka kare kare mu gitondo itangazo ni ringiri harabage kuzinduka kare kare mu gitondo cyangwa uyu mugoroba maze kugukura hi Rengukini ni mwari shisa Kusa wewe ndi wabasha kulikura Hali kuharu mundu izuru lidia kukora Kubera kuko ni wawuzu shibzo bintu Wewe ushobora kumuta munsi Ushobora kumare munsi yaso muburyo Gumi shima Utomenye hali kitangazo niringiri Haru mugabu shinzwe kukora service kuburi mundu ranga Na yandi makuru mbazani Kandi kumye no kurangiza Kukugira ngo wabu shize hibu ye Haru mugabu gie kumukora hona arangiza girate Hali mkura Umama ravu angwari koyama mana ya ukoresha yashoboye kukurinda umve discipline ya Daniel iyo wabaye umunyabwenge umenye no kuvuga iyo wabaye n'umunyabwenge umenya na guverene muha ikoreramo iyo wabaye n'umunyabwenge umenya na service y'umuntu kubajije kito yakubasa Daniel aramubwira ngo kuri wewe sta kibazo fite no kumana yaje korera ta problem umwama aravuga ati bapete ni mumukuremo reka nkubwire ntibari kumukuramo umugabo wamushize mataravuka no kuvuga ngo pema rimwe na rimwe imani zisankako itaki dukoma mashi masabanya kubana watise Ooh.
kaiwa nta utaragira ibibazo muri twese hano kandi nimba utarabigira bikomeye mushara wawe yarabigize kandi mushara wawe nimba atarahuye nabyo nyokoroni yahuye nabyo ariko amakuru naye ngahe abashize hebuye hari umugabo ugiye kubakoraho ndatangaje abashize hebuye sinzi icyo hari umugabo imana igiye hari umugabo witwa Yesu Kristo utazunanirwa no gukuraho amabuye mwakome imana amashimeshe cyane wari ufite ibintu bikomeye witwa Yusufu wari Matayo mu giswahili bavuga ngo ni mwanafunzi wa siri umwigisha w'ibanga iwe ndi yari muri za ntumwe 12 ngo arangize aja gusaba umurambo wa Yesu bibiri ijambo ry'Imana ngo akariwe kandani ya kaburi barangije kuwushiramo ngo akawe kanagiwe juu ya ile kaburi ariko kuko Yesu ari muri dimension hejuru nta muntu ugomba kuza gukuraho ufite uyu mubiri ijuru ngo rikorina riravuga ngo uko turi muri finale kandi mutsinze tugomba gutuma malaika ngo azamuri rukerere giswe rigamo ngo malaika wa Bwana ngo akashuka akaliviringisha jiwe arangisha kuko ntibari bafite ubushobozi bwo kurikuraho abaturage hari ibyo ushoboye gukora hari n'ibyo udashoboye gukora hari ibyo yari kugoye ariko kuzana itangazo hari umugabo umanutse kandi arategeka uwari shizeho ari ugira uti ari urikura ibyo ndumvumva ariko umunsi umwe tuzahurira muri Australia umbwire ngo wa munsi wabwirije hejuru ngo washize hebuye ni uzari kura umunsi umwe tuzahura gutya nurangiza twicarana umbwire ngo nari mfite ibuye wawa ringoye kandi rinkomereye ngo kugire hari abantu bafite amabuye hano mwagiye kudepoza mu bura amavisa kandi ibuye ryo kubura visa ntiwomenya aho riri ariko itangazo ni ringi ni mugira mutya zamura amaboko ndangize hari abantu wari wabona uje gutegura ubukwe umugabo wabye kuva muri Amerika ya tariki yagera ngo ugasibira tuzubabara uzubumubabara we wese ubwenge ukaburaho bwagiye kandi buhari ibyo ntibyambayeho ariko abo byabayeho ndakurahiriye nibuye ariko amakuru naye ngahe utarakora ubukwe nabukore udafite akazi nakabone kuko impamvu uje kudepoza ukabura akazi nibuye impamvu uje kudepoza ukabura iki ukabura akazi nibuye ni kiwe wamekuwekeye lakini hari umugabo kandi uwo mugabo yitwa Yesu agiye gutegeka abashize ayo mabuye agira ate aveho komera Imana amashimeshe cyane Yesu hari abagore kundi bari bagifite amabuye mu mitekereze yo gutekereza ku mbaraga z'Imana Maria Magdalena na Maria wundi ngo bari bamaze kumasha nta nama yo kurinda ngo abagabo baravuga n'abasikofu ngo barevera bavuge ngo bari bihagije mu buryo bwo kwizera ibuye ryakuvuyeho utekereza neza ibuye ryakuvuyeho uplining buri kintu cyose kikagenda neza ibuye ryakuvuyeho ukora ibintu bihe kandi ukabona kuha ibyikora impamvu ibintu uha bikora ntibikomeze kugenda neza cunguza muzuri genda ugarure ikintu cyitwa kwiyeza de urwane ku buhamya warangaye uyu munsi sha uyu munsi sinzi nimba batakugaburiye saa sita nidusoka uze kugaburire nanone nimuheze Imana icyubahiro sama ibuye ryajya kuvuyeho haba no kwakira abashyitsi uzubakira neza mu rugo rwawe n'abaramu bawe iyo baje tuzi uvuga ngo baje kandi ariko uri kikuriho uzama winjirana umugabo ngo se ngo aba basore ngo bavuye kandi ari baramu bawe uvuga ngo se ngo bavuye ngo iminsi yose baza wowe ndi waje muri urugo rugo ukigira izo mvugo nibuye rikuriho umuntu utaza wumvikana n'abakozi n'abakozi mu rugo kutumvikana n'abakozi reka kugire nabo bafite amezi 9 bavukiyeho nk'abawe uje bafata neza urakere kubasuzugura ashobora kuba umukozi uyu munsi wa none wawe ariko ejo bundi ukamusanga akora mu rugwiro akaguheza serivisi nimubwi nimuzamure bituma Imana yo mu ijuru imwise Imana yo mu ijuru imwizera imuhe igikundiro ku mwami nebukadinezi bituma
yaramuvuyeho ngo abone ba Pawulo na Sila gutyo ngo ahita bamanurira mu wiba wari wamanura abande mu wawe kutazushaka n'abashitsi warangiza ngo bashire ubwoba bose baragenda uzagenda wowe mucungaje suze aratubwiye ejo aratubwira ngo umugabo umwe yapfuye ejo bundi aha ngaha ngo yagiye agima hono ngo amaze kurwara cyane ngo ikiro cy'isukari baramubwira ngo ntiwinjire kubera ikiro cy'iki cy'isukari none waravuze ndi wagira gute ntiwabisohoze ikiro cy'isukari none wowe wabakoze uguma kubabwira ngo izo mvugo zanjye iryo nibuye muhindukira no mubwire ngo nimukura ayo mabuye ayo ngayo iyo simani yakura nimwe mwenyine muvuga ubutuma bituma imana yo mu ijuru nyizera ivuye igikundira kandi yarazwe mu mudugudu wa Tuwatira yacuraza imyenda gayambaraga abami n'abatambyi iyo myenda ngo y'imihengere ngo ahita abona ba Pawulo arababwira ngo nyinye ni naona muko na Vito kandi ngo agakiza kari katarinjira mu wiwe neza reka nkubwire nta bandi bantu bazabinjiza agakiza nimba bazarakunaniye n'umugisha mu wawe uje wiyegereza abagara kuba Imana numara ubijeze mu nzu hari amabuye akugoye wananiwe gukuraho ariko niwumva ijambo urayakuraho ayandi yo mu mwijima utomenya kuko iyo dimension nduyirimo ni ijuru n'abagara kuba Imana aba ba bishop hayibona ni amavuta wowe byarakunaniye reka byarakunaniye emera ko byakunaniye barangize Lydia yamabagira ngo karibu inyumbani mbarangije kubakira mu rugo ndashimira umudamu witwa Lydia ako Lydia twogira ba Lydia batanu gusa mu rusengero igihugu cokira apanisho nimugira mutyo nimukomera imana amashibeshe cyane Lydia yarabaga kubana abandi badamu bose bararangara narababwiye ngo uzirinde indwara yo kurangara abandi bose bazarangare ariko wewe ntukarangare umuntu wakuwehebuye ntazarangare hari amabuye ari hejuru y'abantu hano amabuye ari hejuru y'abagabo benshi amabuye ari hejuru y'imiryango ndategetse kubwo uyu mugoroba wa none imana yampamagaye kubwo amavuta ari kuri aka gatuta mu izina rya Yesu Kristo ibuye nirisoke mu izina rya Yesu ntimuhaguruka ngo dutangaze haleluya zitatu zo gushima kuko imana ikuyeho icyo kintu bituma imana yo mu ijuru imwizera batuye kwisi amen bisubiyemo abatagaza bakwiyumvamo kuva igitariki n'uyu munota n'uyu mugoroba bakwiyumvamo mu izina rya Yesu Kristo bisubiyemo ahantu hose wagaraga muri service ugahura n'umuntu agahanga kawe ndi ukabona ko ataza kunezererwa kuva uyu munsi wa none agukunde cyane kubwo ijambo ry'Imana nimusamure dutangaze igi haleluya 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 mama hey nimwicare ndangize nipe macho nione macho nipe macho nione sawa sawa Lydia we Lydia uziko bandu bitwa ba Lydia ariko warebe ukundu baze bagenda ntibameze ka Lydia watuwatira uzi izina si ikibazo kubuhamya ndakomeza ubuhamya ndangirije muri aya magambo Lazaro we Betania Yesu anagenda yohe harabagabo bazi kubaka ubushuti ndakurahiri tukubake ubushuti n'amanyanga baragatse manya turagusenga ba manyanga ndakurahiri
imana ibahuze n'inshuti mugomba kubakana n'inshuti zifite Yesu Kristo zifite ubwami bw'Imana muri Lazaro ahita ishurirwa ba Lazaro bari benshi Betani ariko Lazaro yamavuga ngo ndawundi nogira inshuti nawe ni Yesu amateka naya ngaya ushatse gukomera niwe rigakurwaho ibyo bagushizeho ntayandi makuru reba ukuntu wakubakana ubushuti nande na Yesu Kristo naho abandi bo bazaguta kandi bazagusiga ariko umugabo witwa Yesu nje ndabiza amateka ye no kuri jewe ico kintu ntaza gisiga cyakabiri Lazaro ndi yarekera aho ngaho ngo amujani wabo mu rugo ngo arangize ngo atange ituro ryo kumuzimana ntiyacogora reka kubwira nta kintu Yesu akunda k'ibintu bijanye n'ituro niwe wabaye ituro wa mbere iyo ubikoze ubu mwiganye ngo arangize Lazaro arapfa gufata icyari kibazo ikibazo kwari kuba tarasize yubatse ubushuti Yesu asa n'utinda ibya Yesu ntiwabimenya iteka ryose asubiza yitonze ariko uko aza asubiza ntasubiza mu mitekereze yawe asubiriza kugera ngo agire ica confirminga mu bantu bataramenya agaciro n'imbaraga ze bazimenye amakuru naya ngaya general yamenye Matayo nawe warayamenye ariko yandi utaramenya nuko hari buye ryari rikugoye kandi iryo buye ryari ryarakuzitiye rirakunanira forum today uyu munsi wa none onwa rero wari wa musajyana yebo mwita Yesu Kristo mwana wa Katonda oyo nagenda kujya panzones ndangirise muri ijambo we ndaneza uyu munsi kandi ndagira ngo nagaragaje kuvuga nitonze uyu munsi no tekereza kuja kubwira inshuti ikibazo cabaye twagize ikigandaro ntaze mu kigandaro cyakabiri umuntu turamuhambije Yesu ntaje nyuma y'imisi muzehe harashize kandi agaje afite ijambo niwuzuzana ijambo ryanyu amakuru naya ngaya ibyananiranye wagiye si hashika birananirana uja no mu Buhinde birananirana wagiye nahandi byaranze amakuru naya hindura ibitekerezo byawe numara gushika mu rugo mbere y'uko uryama uvuge ngo Yesu ni wowe mugabo bavuze mwino kurehiribuye kuko bene wacu byarabananiye nanje ubwanje byarananiye ntabwo nshoboye ni wowe ushoboye byose none hamwe nibyo ngwino uri kure icanejeje ni kingiki Yesu hari byaza koraho hari nitazaza koraho ica babwira mu gikore imvugo ya Yesu timeze nk'ikinyarwanda timeze nk'igiswahili timeze nk'ikiratini imeze nk'uko imeze kwa nyirayo arababwira ngo mukure hibuye shavuga bikaba yategeka bigagira gute bigakomera agiye gutegeka ubunyine kandi byari bisa n'ibikomeye biveho nurangiza winjire mu byawe amakuru naya ngaya warangije gukura hibuye kuko ndiragombaga gukura hibuye iwe ni kuvuga niyo gikogwa cye Yesu akatangaza Lazaro huluka mu yeryo anahuluka abantu boshi banaganganwa ego uyu mugabo nuko ateye ibyo utaruzi kukugiye gutangara muri uyu mugoro iri jambo ryavuga iwa uyu munsi wa none no muri kicumwe komeza ubuhamya wiyese hari umugabo ugiye kuza agukurira hiryo buye ari kureho azari kureho azakomeza nari kureho nushaka ufite bene so bari hehe bashaka bari South Africa ugende ubabwire ngo hari umugabo badutangarije gutazunanirwa n'igikoro n'igikorwa cyari cyo cyose cyo bari kibazo byo bari buye ari kuraho naratangaye ni wowe wenyine gusa wihagije mu gitondo na nimugoro bishoro n'amanywa iri jambo ijuru ryandumye ngoze ndibazanire mbabwire ngo ibuye ryari ribagoye hari umugabo utumwe uje kuri kuraho ni mwakira ijambo ry'Imana turabashimiye Bishop kudutumira katwakira badufashe neza arahandi uzucumbika ukahava uwa usa n'uwayihunga hari ubuhamya kandi nimba hari abantu baza bareba ni umushyitsi mama Bishop nashukurusa Mungu wa Ibrahimu naye mutumikia nasema asante.
torero mwese ndabashimye ibyo mwakoze urabantu mwese murabantu mwese hari buye ryarire mu muryango wa ariko kubera imbaragaza iryo buye ubukonda amanuka kugira ngo tusingirize ba docteur nabi byabo nibarangize iryo buye rihava kubera mwese ndabashimye mwarakoze kutwakira asante ndashimye uyu mugabo yambaye hafi revera kato amen tukajana araruhaja kunereka ahantu haba ahantu heza baza baririmba imbuto nari ntarahagera nasubiye kumenya kandi kukuri inshuti za mbuto sinzazibagirwa amen kandi ngwarangiza ndazishu arazishu anjana handi handu wesa namaza haba jane mubona ibintu by'ikizungu mwakoze cyane muri abantu beza ibuye ryari hejuru ya uwiteka ari bakuraho mu izina ryande rya Yesu mboni mudasura kutubona kuwa gatanu tuzaba twafashe indege dusubira mu rugo komere ijambo ry'Imana mashya